barutahizamu babiri ba APR Football Club kwa bandi barasinye aba babiri nibo tutari bwavugeho neza cyane Victor Mbaoma Joseph Vianney Apam ndagira ngo manze mubwiye ku munyitwa Victor Apam Asongwe nyamukandagira twayinjiye kandi hapi ubwo turimo bo mwageze ku musozi wa Shoronge mu bakinnyi bose baguzwe niwe mukinnyi ukanganye babe muri riyo no muri hapi nta muntu ufite profile ngiya Apam Asongwe nta numwe Apam ushobora kuba ngo yavuye mu ikipe ntoya ya APGS d'info nibyo na hantu wavuga urabona nka kamonyi cyangwa nka nyamata ni mu nkengero z'umugwa mukuru wa kamonyi z'umugi ntago ari mu mugi neza sasa uyu mutipe ntago abaye top scorer yabaye wa gatatu ariko yabaye wa gatatu yakinye returu kuko atsinze ibitego 12 atanga imipira 6 ivamo ibitego abo wa kabiri shafite imyaka mike giye n'icyo nabonye giteye ubwoba ahonga ariko nabana abantu barakwishoninga kuri Apam nubwo imyaka atari ibintu bya atari amazi imyaka igera kuri 7 akina premier division na se afite imyaka 22 amazi 7 akina ikiciro cya mbere yagitangiye afite 15 impossible after nka 25 nka 26 ni 6 ubwo dukuyemo kwa kuntu ko gutema ariko ikintu kihari APGS FC Denfo yango boneka komeye akina 11 ashobora gukina nka force 9 ariko kugira ngo mbeka komeye uyu ni umutipe wavuye muri Cameroon direct ajya gukora test ni ikipe yitwa Artash yo mu kiciro cya mbere muri Artash niyo muri Autriche kwa za Salzburg Autriche buriya nkunda kwitiranya na Norvege sinzi impamvu yagiye muri Autriche muri Artash agezeyo bamusaba gukora test aje warabwiye ati njye numvikanye namwe ku mukinnyi azaza aje gusinya ibyo bya test ntago mbirimo Artash impamvu ashatse kumukoresha test reka tubanze dutumike tugaruke tutumikire inzozi loto tugaruka tuvuga kuri Apam Asongwe mukanya n'amakuru hanze y'ikibuga wakinye imikino itandukanye ndetse utsinda ibitego ariko se wari watsinda igitego kikaguhindura ubuzima bwawe ako kanya ukitwa miliyoneri hamwe n'igitego loto ibi birashoboka gura tike ku mafaranga 300 gusa ukanza akanyenyeri 240 urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzozi loto akadomo rwa cyangwa wegera umu agent wa inzozi loto maze utsinde igitego cy'umunsi wegukana akayabo kabarirwa mu mamiliyoni witinda kina kakanya udacikwa n'aya mahirwe inzozi loto tsinda dutsinde watubwiraga uburyo Victor Pamasongo ari umwe mu bantu bafite profile ziremereye muri mwaka yageze muri Artash baramubwira ngo arakora teste ariko ngo bakagira impungenge ku myaka akaba ati icyo gihe yari afite imyaka bavuga ko afite 20 kimuntu afite imyaka 20 bareba ukuntu angana bareba parkour ye bakaba ati ibintu ushobora kuba birimo kubeshya umwaje we yamukuyeyo atumvikanye mu gihe cy'icyo cya kabiri mu Budage atinda kubona ibyangombwa ko mukurayo amugara muri Cameroon ni bwa kinyore turatsinda bya biteko 12 atanga impira 6 ivamo ibitego agira urahe yatsinda 12 18 muri retour gusa donc yagize urahe mu biteko 18 ibiteko 12 ni impira 6 yatanze amahasisi muri retour gusa uyu mukinnyi yahamagawe muri equipe nationale ya Cameroon yabaroko yabakina imbere mu gihugu ni nyuma yuko yarahamagawe muri yabatrenje imyaka 20 afite kora pimwe yo kuri mache y'u Burundi na Cameroon senior team mu gushaka tike ya kane ni mu mwaka ushize byabaye afite ko rapime muri equipe nkuru icyo gihe yakoze ibyo bitego ibya equipe ya Chan byo yarasanzwe hamagara ariko icyo gihe yahamagawe na Rigo Berson muri equipe nkuru murebe izina ryitwa Joseph Vianney mu bakinnyi bahamagawe murebe kuri liste ya Cameroon icyo gihe Cameroon ikina n'u Burundi 0-0 0-0 ushaka tike ya kane ko bari mu itsinda na Namibia yego arimo wasinyiye ari kumwe nabantu basore muri Cameroon bose reba basomera abantu hano tuzana ibizibiti bari mu Budage ni mu profile ya profile uyu none aha na tele
muri stade de Chelsea wayibonye icyo giye banse ko Joseph Apam est porté disparu en Allemagne eh yaburi yeyo yaburi yeyo yaza toro eh yakugaruka uyu mukinyi kugyangwa ne kare umukinyi w'umuhanga ngo afite capacity kugaruka hagati agafata umupira akadribura ajya kwizamo ni Eden Hazard wo mu bihe bya Hazard wanyawe muri Chelsea yaza ku murongo ugakabira kayizamukana yeremina akagera kwizamo hanyuma uyu mugenzi wo mu Nigeria nta bintu byinshi twamuvugaho kuko nubwo nawe yabonye corap muri equipe nationale ariko haciyemo igihe Victor Mbaoma bisa naho dutegereje kumureba mu kibuga neza ariko ikigaragara cyo umupira uzatembera inyuma Mbaoma ariko nabonye ari na mugusi ubwo nubwo ngo nabo babiri bazajya bari kumwe na Gilbert front line y'abakinnyi batatu nabo ngabo nuvuga ngo umurongo Victor anyura ku ruhande Victor anyura ku ruhande nuvuga ngo Joseph Apam icyenda Apam azajya akina ku ruhande kuko afite kartizo ko yakina n'ibyitwa ari danindi ku mana se na nuvuga ngo kuri benshi fana ngaho danindi wasajya amazi abanye profile za mbere muri equipe nationale ndimo ndavuga mugisha oya da kuri mugisha Gilbert azica zuri amwana yo danindi ntabwo yakora kuri Gilbert Gilbert ubu ngubu nuvuga ngo nyime ngo abagabo nationale akagirwa ikize umutoza akaba gihari Gilbert aguye ngo ubu ngubu ndufatiraho ntakuza kurekura so nuko ngo ubwo muri cyo mutubwire ko witwa Cukuma Odil wakenaga bugesera imyaka 2 nini rucaca bamaze kumvikana Cukuma Odil bamuze mu kintu mwiza Cukuma Odil na Gilbert aze kumbera muhamye abantu mwanditse kuri ya YouTube ya mbere muri kwandika ngo kintu mwanze kwandika izina na nimero ngo mwabuze receive ikwibaza umuntu arabakopeza akabara n'ukope ubwabuze umuntu andika ngo nimero yanjye ni 078 kandi ngo aguha inbox inbox se njye nabikora shyira YouTube kugira ngo kuyohereza ukonfirme kuba ubonye amafaranga n'ubu ndabakopeje umubaraga ngo kimena bikoze kane reka tumve amakuru hanze kibuga hamwe na Christian Lorenzo Musanga Mfura ubundi turagaruka dusoza urubuga rw'imikino Mbahayikaze mu makuru hanze y'ikibuga uri gutembera bisanzwe i Miami urahindukiye abantu benshi barararamye barangamiye igikuta kimwe cy'inyubako ndende mu mujyi barangariye iki bose baragusetse watinze kumenya icyabaye David Beckham ari kugikwa hejuru ku gikuta yiziritse imigozi arimo arahanagura arakesha amenyo ya Lionel Messi ku gishushanyo kinini cyane umunyabugeni yashushanyirije Lionel Messi kigaragara mu mujyi wose Lionel Messi oui c'est le goat allez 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 meilleur joueur de l'histoire allez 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 Lionel Messi oui c'est le goat iki ni gishushanyo kinini cyane mural kigaragaza neza isura ya Lionel Messi ni kinini cyane ku buryo Messi aseka iryinyo rye rimwe rirangana na David Beckham ku ndeshyo ye n'imbaraga z'umubiri umugabo ukuze urwoya rumwe rw'ubwanwa rurangana no kuboko k'umugabo umukinnyi wa mbere mu mateka ya ruhago ategerejwe nk'umwami Miami arahabwa ikaze uyu munsi kwa kabiri Victoria Beckham n'umugore wa David Beckham uramutswa Inter Miami ikipe igomba kuba yifitemo Lionel Messi Jordi Alba na Sergio Busquets uyu mugore niwe wafashe video ushobora kuba wabonye David Beckham yinaganitse kugikwa ahanagura amenyo ya Lionel Messi igishushanyo cyakozwe n'umunyabugeni i Miami kuri story iye ya Instagram Victoria Beckham yanditse kuri video ati natekereza ko David Beckham yakoze akazi gakomeye ashushanya Lionel Messi hano i Miami tumaze iminsi mike cyane hano ariko nta kuzu yaza tayari kabaye namakuru hanze y'ikibuga Kylian Mbappe muri Cameroon mu biruhuko ku butaka bw'abasekuruza Mbappe n'umufaransa ndetse akinira ikipe y'igihugu y'Ubufaransa Le Bleu se umubyara n'umunya Cameroon umwe mu bakinnyi beza uyu munsi mu ruzinduko rwo gusura ubutaka bw'abakurambere
umunsi wa mbere agaragaye yizihiwe Kylian Mbappe ari kumwe n'icyamamare.